Urabona ko bazi gukina, ni abahehe. Sha, uriya mugabo narakoze nawe mwiba gusa, iyo ndabimwiba njye mba ndi kubirebera hehe? Sha, abangaba nkomeje kubareba biratuma ndajya ku kazi, ahubwo kazi njye kuborosa nawe ndebe ko nasimbura ku kazi Yampaye n'abandi. Uramenye ako kantu ni kabi. Ko bwakeye kare. Ngenda ngasiga mu nzu yanjye itegetseho, ndasoma. Na telefone sindagaje muri uru rugo. Papa ndataci yagiraga, ndataci yagiraga pe. Jesus. Ngiye gushaka ahantu njye gurisha ko nyitora. Ngo yuda yaje da. Komera mwa, komera. Nanakubuze rero. Wambuze he? Nakomeje kugushaka, dore na papa wawe namuhamagaye ngakumbereza ubundi arebe niba uriyo. Nakubuze. Kubera iki? No sindi wari ko dufite nya gahunda mwa. Umva sako njya mfite inguru zishyushye. Nguko rero. Ziryoshye zino zo bitaga squid nguru. Gashire. Game over. Ziryoshye ziryohereye. Ahubwo kumva. Ngire vuba vuba rero. Mwanzu urebe ako kantu. Mama yangu. Karimanga hera. Nshakira umukiriya. Ngukorera amukira bakira ndi no babura. Nshakira umukiriya. Ubona ko karacari. Narakaguze mbona kari kuzana ibintu byo nyine, mbona ndo ndi kuyishobora kuri ako amashuri makeya nyine ko kudashobora ibintu. Kamaze gakanga. Ndavuga ati rero Kamaze gakanga. Kamaze icyumweru cyose, kakiyongeza n'umunsi gwa cumi gwa munani, umunsi gwa munani Hari karagwiyongeza. umwe cyose kimwe cyogerayo. Ayi! Ndari bimbwire ushaka amanga yawe ya nyuma. Utari gukoresha ibintu by'imbuga nkoranyambaga, wajya ni wowe urayita oya wenda gwa. Ibyo ndago bikureba, amafaranga ushaka amanga. Nimba ari wowe urayigura ya nyuma. urambizo vende. Oya, ariko nawe nimba uranjaka vuga amafaranga umukiriya, vuga amafaranga ujya nanjye ndakuramo nanjye yanjye ubu komisiyoneri subariye. Ubwo atari wewe, noneho ngewe nshakamo 15, agandi rwose ubwigana. Urumva njye nani ukugushakira umukiriya? Abandi Erega rwose ubwiganje. erega njye nanjye urambamo komisiyo. Nakanjye. Njye ni ugushakira umukiriya. Wenda ugira ikibazo ngo wenda ngo harimo ibyindu ngo by'ingaruka kuko nakanjye pe naragenda ndikorakora ndo nakoraga ikiyede, ndavuga ati Ni impamvu telefone. njye ni impamvu nari ngiye gushaka, njyewe nari nabonye umukiriya, tugende njye kumureba niba ariyo ampereza amafaranga. Umukiriya. Ubundi turebe. Yewe yewe, umva, sohoka hano ndi kugushaka mwana. Vayo hano tuvugane. Mukomere. Komera. Nari nje kureba ya telefone. Yampaye uramenye telefone ako kantu ni kabi. Telefone nagutije uhita uyijyana, kandi mwabisaza mwe ndana ubwo muba mugiraga imbu. Ryari so ndije telefone ryari wewe? Mundakugiriye imbu, wagutije amayinite ge wise ugenda, ntabwo mugiragamo imbuwe mwabisaza mwe. Njyewe telefone yanjye nyisize hano. Nose ngiye ibyo birandeba? Wagicumbi ko nzize telefone hano ugiye he? Ngiye ko naguhaye telefone yanjye ngo ujye guhamagara, wayishize he? Ko nzi yuko tayari we dusikanye iri hano yabwiye he? Ibyo ni ibikureba, ntabwo bindeba, ahubwo gira vuba vuba nigire no mu kazi. Njyewe umwana wanjye anyibe, njye ntago nabyiyumvisha. Ngiye wagisaza unyibe. Nyisize hano. Ngiye ngutize amayinite unyibe. Nyine ndi kubyumva. Nose ibyo byo kuba uyisize aha birandeba? Umwana wanjye niwe uyinyibye kandi njyewe nyisize Ibyo hano. ibyo ariko ni ibikureba, ibyawe n'abana bawe. Nyine ikintu ngiye cyo nakubwira. Uwanjye ndi wirirwa uranyireguraho, gira vuba ahubwo nigendere, uri no kundinda. Oya, barandije ndibagigwa. Waribagiwe, waribagiwe telefone baribagirwaga. Hari naravuze ngibagigwa. Ibyo ni ibikureba nyine. Oya, ni ukwihangana nyine. Nyine ndari ibyo warakoze, niba waribagiwe ukayijyana, yimbereze njye kuyirebera nigendere. Hari ikindi ngusabye? Ndi kukubwira ko nayisize hano, nanjye nayisize hano. Ibyo birandeba. Cyayo yayijyanye. Njye uraguha komisiyo njye nyine cyangwa nabo baraguha indi? Njye wowe ushobora kumbereza komisiyo nawe akambereza Namwe iyindi. ndo bamunyugwaga. Oya, erega abakomisiyoneri nicyo tubereyeho. Kuzajya murajya komisiyoneri z'ahantu habiri. Ubundi niko bimeze. Dore rero ndi kubona dusa n'abagezeyo, uretse ubu hajya nyuma wambwiye ko aranga. Ni 18. 18, ariko uko ugabanyije wari wambwiye ngo 15, 15. Kuba 15 n'ijana n'ijana niyo se amayinite go no Oya, ariko baraba bayiguranye n'amayinite. 15 nibyo twavuganye, byajya uragira indi mibyi. 15 ubwo buntu ibyo urapfa kugira ko nanjye urangurira akantu k'agapenda. Noneho wowe guma aho ngaho njye kureba niba ariyo ambereza amafaranga mbitenze ngo urebe. Mbe nicariye yarakuntu. Wicare aho ngaho gutya hano. Uko wabagurugura vuba vuba. Kandi ndumvika. Ariko mwana, umuntu agira ineza akayizira. Ye ngugirire imbohe ngutize amayinite ngo wakure bene wanyu, uhita ujyana na telefone, ariko ubundi ndi kujya ubundi mbereza telefone yanjye. Wa mugabo, nzayigushakira. Uzayishakira se? Nzayigushakira. Komera muzehe. Komera cyane. Nanze nkubwireho gatoya. It was at Uretse this moment turaje. that he knew. He fucked up. Ndumucikishe. Ndamucikisha. Ni ukuvuga ngo nshaka bambwiye ko ukeneye nyine agatelefone, aho umwana wacu ngo nshaka guturaguritse nyine, nshaka guturaguritse, ndi kubona ari panshi, tumukuremo amafaranga nyine, tumugemo makeya. Nibyo. Kandi nzi ko ufite amafaranga, kugira ngo kino kiraka kitagucika nyine, kano kanduza kano kaboro nyine, genda tukamuambereza, mubwireza amafaranga mujyane. Gushakamo angahe? Aka gatelefone ari gushakamo amafaranga angahe? 15,000. Kandi uzi ko kageze kuri angahe? Siko ndi kubona imeze nk'iyanjye mo. Iracyari kazima, kano karacyari kazima. Njye ndi kubona imeze nk'iyanjye. Amafaranga yaba se mubayabuye kugira ngo abanyamanyanga nawe. Njye nasize telefone ku ntebe Nonese y'inzu. ni njye wikijyanye? Sindako nabimenya. Ni njye wikijyanye, ahubwo siko nsanze bino mugabo ari kukwiyubikamo, byagenze bite? Wowe simbuka. Nyine Simbuka. byagenze ute? Byabyo ni birebire, simbuka nyine mu. Iyi si ya telefone yanjye se? Ujya uragabanya imikino, ujya urakina. Kandi nayo atari yanjye. Uyu niwe mwafatanyije. Simbuka simbuka ujye kumubwira amata. Nyine telefone ni umwana nyine wari uyizanye nyine, aje kuyingurisha, asigaye hano ruguru Oya, izo gatoya. ni ibikureba, nta nubwo urava. Genda umubwire. Nta nubwo urava. Umwana se asigaye agwa Wowe n'uhita. n'uyu mugabo Tumurebe. ugiye kumpereza iyo telefone Muze none. tumurebe uwo mwana. Nakubwiye ko ngiye kuyigushakira, eh? Ndi kuyishaka. Cururuka, ni umwana ukazaniye, nkashaka ukagurisha. Niba munaramwishyura, tumusange hano hirya mu mwishure. Simbuka umubwire. Siko bimeze, muze ahubwo tujyane. Simbuka umuzane. Tujyane ahubwo hano hirya. Ndaje, ndaje. Tugende. Ngiye kuyigushakira, ndaje. Oya, reka tuhagere. Njye rero njyewe Iyo telefone yanjye tugende njyewe singuyu singuyu. Saza zo muri izi Ariko minsi da. Mana yanjye, mana yanjye, nzabigenze gute pe? Iyo telefone yanjye imbere. Ariko Itonde, ariko itonde. nzayo, eh? Sindi kubona izanjye si telefone yanjye. Yisize hariya ku ntebe. Wowe ko telefone ngo ukumbwiye ko ugiye kunshakira umukiriya, ngo ugiye kujyana papa Ese iyi si umukiriya? Nose papa niwe mukiriya, papa kariye papa umva ukubizi, njyewe mbwa nkanjye natunga telefone hamwe nzamara agabanya ibintu by'amamara. Nuko nyine birapfuye, gahunda zirapfuye. Gahunda zirapfuye si biko, uri kujya kujyana telefone ugahereza papa ko wari urayijyanira abandi bakiriya. Ese undi wowe wayijyanye mu buhe buryo? Si icyana. Wari gushobora ukansobanurira ko uyizanye mu rugo nkabimenya. Si icyana sise, byose ni kimwe. Koko nyene se musura avugana bariza iyo telefone ngiye nigeze. Nose nyimuhe? Nasigaye mu byayo. Si papa, njye Nayimuha. mfite ikibazo, njye mfite ikibazo. Bariza telefone yanjye wa musaza. Ahubwo se wowe wabaye gute? Telefone ubundi ni iyande muri mwese? Ni iyande? Ni iyanjye. Papa yarayikwibye. Yarayinyibye. Nanjye narayimwibye. Mana Umva we. se, mubanze mu nyuma. Mujye koko mwene se musura. Umva manze mbabaze, telefone ni iyuyu? Telefone njye nayibye papa. Nose njyewe ndayimusubiza, nyimusubize. Telefone Mm. kandi nawe yarayibye wundi. Itonde. Ngiye imbereze nigende. Nyimusubize. Urayisubiza nde? Yisubize papa. Umva ukuntu bimeze rero, iby'abakomisiyoneri twenda tuviraga amaho, ngiye muramba y'abakomisiyoneri gaba make mugambereze uko ngenda. Ibyo ni ibyanyu birabareba. Ndaho natanga boro. Ndi kubona ibyaha. Wabwira iki cyana kigatanga. Mubwire niba ari nangahe afite ayambereze nge nigende. Gakuye. Mubwire ayambereze, mwe musigare mu bibazo byanyu. Ntabwo bindeba. Wowe nibaguhereze telefone yawe. Mbereza iyo telefone yawe. Okay, none nanjye urambereza amafaranga, kuko ntabwo navira amaho, ntabwo navira amaho. Urifata. Urifata. Urirengagiza, urirengagiza. Urirengagiza. Ibintu Wifate amafaranga, ibintu wifate. twavuganye byose nawe uyizanire papa. Nawe wifate. Urambabaje ku buryo utanabyumva. Mbabaje pe. Ni ukuri komisiyone, urambabaje ku buryo utanabyumva. Ushatse urambabaje, urambabaje kuri iyo telefone ya papa wanjye gatuma Wirengagije ibintu byo tuva twapanze hariya hepfo. Wirengagije ukuntu twari gukuramo amafaranga tukose tukayabona. Buriya sinari ndakuramo 2000 tukajya kugura ibirayi. Buriya myenda nenda kuramo amafaranga nkamenya ngo ndi guhindura n'imyenda. Sutumije mbomba. Urambombeje ku buryo utanabyumva. Mana Cyakoze Kugira mana ngo urambombeje. Mana ni wowe uzambombora pe. Man, suri kureba ibintu cyose yakoreye, sutumije mbomba, kandi abakomisiyoneri dawe tuviraga amaho. Sha, ndare. Shawo. Ndeye agahinda. Ni sawa. Sutumije papa mva tundeye agahinda. Nguko nyine, nguko sutumije nanjye kiragiye ngo ni nyiracu kifata. Ndakibazo. Sawa sha, urambabaje, urambabaje. Simba nayimuhaye narandagara mu hagati. Iyo ndayiba uzi ngo ndabyari kugera ino hose. None njyewe ndayizanira umukiriya, uzi ngo byari kugera ino hose. Nta kibazo sha komisiyone nda. Sha ewe, si ngangu, si mwene ngangu, ndakimuga ndarujya mu ndigamire nigendere. Odo.